nwongeye kwirirwa kimeza miryango wongeye kwirirwa urwana miza mwirewe mwirewe neza mwirewe mwirewe namwe aho duherukira rero yego imihanganire twavuganye ku bijyanye n'ubwo umuriro wahagaze waduteje ungushye mu kiganiro twari twashyizeho twakoranye kijyanye ni imbago ntarengwa z'inyuka umuntu aho twabonye ko umuntu yashyiriwe muri matirise iyo tuzi matirise iri mu imbago ntarengwa yashyiriweho kugira ngo akore hasi atazamuka rero twavuze ko umuntu yahageze bitewe n'uko yananiwe gukoresha ntiyabashije gukoresha mu gushyirwaho hasi ntiyageze abasha gukoresha ubushobozi bwe bwose bushingiye ku bumenyi ubwenge n'ubuhanga mbese duhera ye noneho aho ngaho turahahera twikomereze noneho rero aho hantu harakomeye cyane guhana ameze kubera ko mu by'ukuri nta kindi kinyabuzima na kimwe gifite ibyo bintu ni ukuvuga gifite ubumenyi ngo gifite ubwenge gifite n'ubuhanga mu binyabiziga tuzi ku isi ni iby'umuntu kandi niyo mpamvu ni impano ikomeye y'umuremyi y'umuremyi w'ibanze yahaye abo twebwe ubwo turaza kwivuga abo turi bo dushatse kutavuga ngo bibwira ko turi bo cyangwa uko batwita mbese njye numvaga ubumana bwacu hano turi ngo turi imana n'ubumana bwacu tubukoresha neza iyo tugize ubumenyi birumvikana tukagira n'ubwenge buduhesha ubuhanga guhanga tugahanga utu natwe tuba turemye ndashaka rero kukubwira nk'umuntu wakubwiye ko nabaye pasiteri kuko bari bibiriya kuva ku murongo wa mbere kugera ku wa nyuma ariko urengwereka abantu babimenye neza ushobora kuba wabibwira iyo gutyo cyatubiziranyeho ariko tubura twumva bose ko wowe kimeze miryango cya senda kize wabaye pasiteri wabwije muri magambo make wabwiye ngo bumaze n'igihe kingana n'ikiwabwije mt sibyo ndakambika ubwirishyu ku waba uvuye nabo wagiyeho base ntukiriwe niba utubwiye eeeh njyewe nubwo ubumenyi ubwenge n'ubuhanga bize kugira aho bihurizwa n'ibyo dushaka kumva muri iki gihe kijyanye eeeh no kuzamurwa kw'inyuka umuntu ivanwe ahandi yatawe njyewe ndaciye ku ruhande eeeh umuntu kugira ngo avanwe aho yashyizwe yatawe nuko agomba kugira icyo bita imbaduko kugira imbaduko kugira imbaduko akabaduka hari ukuntu wajya bavuga ngo abanyarwanda iyo bahonye ikintu cy'ikibazo ngo baragihagurukira ngo abarundi bakibona ngo bakacyicarira abanyarwanda baragihagurukira natwe nkabantu ntbagombaga kugira icyo duhagurukira aricyo nise ise imbaduko imbaduko rero ni ukuva mu bitotsi no mu nzozi twashyizwemo mu gihe twashyirwaga hasi twagushwaga umuntu agasigara mbese ataza aho ari ataza ibyo arimo yibaza akaba yitwa imbarwa bukeye akaba rukeye ikibaye akaba mbese umuntu dukurikira izindi ibyo bintu byose twagushijwemo nuko umurimo iwa ibanza yari azi yuko yaduhaye ibanga mu by'ubwiru twagombaga kwinyagambura tukaba twabaduka tukabivamo ntibaryita ibare ibanga ryabangiwe mu muntu ibare ibanga ryabangiwe mu muntu icyo gukundira rero urwa na cyo ni uko umubwira ibintu nange wenda ndi mu bushakashatsi ariko ukambwira n'ibindi bintu wihishe kuko turi mu bushakashatsi bw'ibitagaragara bimwe mu bitagaragara ni ibyo ngibyo byahishwe cyangwa se bitagaragara bigerwaho n'umuntu ufite imbaduko agashobora kuba yakivumbura cyangwa akavumbura ibihishwe hagati aho rero mu gihe twavugaga iby'ubwenge n'ubumenyi n'iki birumvikana ko bashaka ko turi ibinyabuzima byagombaga kujya hirya y'ubumenyi ndakuru urugero muri ibi biriya baravuze ngo ngo umuntu ajya kugwa ngo yariye igiti kimenyesha ikizana iki ndabeshya niko byanditse ngo ni cyaha gikomeye cyitwa icyatsi nkomoko ngo yariye ku giti ke ibyiza n'ibi ibyiza n'ibi ubwo rero na pasiteri we na pasiteri we mbavoko ubuvu bakora byigishije cyane eeee ariko usanga abantu benshi wagira ngo icyaha cyabaye ko ngo yariye ku giti k'ibi yariye ku giti k'ibi niko abantu benshi bakaba bashaka kumushyira mu byiza bo bumva ari byiza noneho akava mu bibi akajya mu byiza kandi iyo ku giti kimenyekanisha ibyiza ni bibi nk'iyo intambara iri ku isi intambara iri ku isi ni uburyo bashoboye kwisobanurira icyo giti kimenyesha ikibi ni cyiza bagafata ikibi bakacyita nyine ikibi bakakirwanya bakacyamagana bakagi byukuri bakagihindura umwanzi bakagishakira umwanzi ngo witwa satani ugomba kuba akenyigeza ugomba kuba agishakisha mu mpande zose noneho ngo bamurwanye nacyo bakirwanye kandi ngo bamurandurane n'imizi

ubungubwo turangiza kumenya igisobanuro cy'ubumenyi turamenye icy'ubwenge n'icyaba ari ubuhanga duhurize kuri izo nzira eshatu muri urwo rugero rwo pasitere rwawe turiho icyo nshyashya kubwira abandi ni cyo tukora navutse dukira mu muryango w'abakirisite ugatanga data rwose ari umukilisite ukomeye wumva amisaya ya buri munsi natwe tuvuga amasengesho dukubitirwa kuyavuga no ku misambi dupfukamye juru yose birumvikana ariko ngewe uko navutse navutse ndi nkubaganye ni byinshi nanyuzemo ntabwo nabivuga aha ngaha birumvikana ariko hakomeye cyane haje kumpera ibibazo byo kwinjira muri ibyo bintu ni jenoside yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane byabaye undi muntu mukuru byabaye rwose urumva undi umuntu wo muri igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu imyaka mirongo irindwi n'ingani ni ibiri urumva rero jenoside yabaye inzu ubwe undi muntu mukuru wubatse undi musaza ufite abana bageze kuri batatu uwa kane yavutse mu gihe cya nyuma ya jenoside ubwo abana bawe mu kurangana no kuhangana ku icyo gihe ehh hagati aho rero naje guterwa kwibaza na jenoside yakorewe abatutsi ariko mbere y'aho bijya gutangira uko byatangiye muri za mirongo irindwi muri za mirongo itanu n'icyenda nararebaga narebaga urumva umubane imyaka icyenda mirongo itanu n'icyenda iraba tandatu na gatatu raba tandatu na karindwi iraba biragenda bigera irindwi na gatatu aho niho mpamvu rero irindwi na gatatu niho nari duwaye w'abanyeshuri sabe nzakubona abantu bavuye mu majyaruguru baje gutangira ishuri mu gihe mbese mu gihembwe cya gatatu baza bafite amatwara tutazi baje ngiye kumva numva umwana aje yiruka ndamwibuka rwose umwana waje arira ati ntakara ese aguhuye ataramwihunda umututsi ntabwo nari nka tata ntabwo narinzi iby'ubututsi sinarinzi iby'ubututsi sinarinzi ibyo ari byo nuko ataramwihunda umututsi buri mutu none se atanguritse umukandara w'icyuma ndagenda nja kumushaka ndamubona yari umuntu witwa semforiya niwe aturukaga mu burasirazuba nge rero nari umuntu w'umunyamahanga n'ibyo nkurwira urwanamiza ubwo naramukubishe naramukubishe kuko nakubitaga ikofi igahandurwa nari ifite ibintu bita ngo ni marutosa santitie nukuvuga ibi ngibi n'indi mbabazi iyo yubita agira imbabazi noneho rero nihuse ihuse njyewe naje kurwana nabo banyeshuri bari ijana na mirongo itatu n'umwe bashaka kwica abafurere b'abatutsi twari kumwe n'abafurere b'abazungu twarisave mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na kabiri umugabo eee eee antoine mugecela yarabyanditse mu gitabo cy'imiyoboro y'abatutsi muri repubulika zombi yarabyanditse atanga tumenya n'ukuntu byagenze ndatinze namenye amaraso yanjye aho hantu isave nyamenera akarengane ndetse turahaze rero ibyo byenda kugusanga mirongo icyenda na kane mbwiw ukuntu waje mirongo cyenda kuko icyo gihe ntagenerwa n'amashuri nk'abandi bose mirongo cyenda na kane ibaye naje kwinjira mu buryo bwanyoye ntabonye nta mbarutera nakoraga muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga nkumva ibintu biratutuma biratutuma inkotanyi zarateye birangiye mbona birakomeye ko nari narize ibintu bya politike muri university ya darisabamu ndavuga nk'ibiracitse mu rwanda ndasezera ubwo hari ukuntu bari bakoresheje inama ngo yo kwaka imisanzu y’abasirikare hanyuma mbaza ikibazo ndetse twatewe n'abagandhi cyangwa twatewe n'abanyarwanda ibyo byateje ikibazo cyane muri minisiteri ubwo mbonye ko bimeze nabi ndasezera maze gusezera bavuga ko bavuga ko batewe n'abagande cyangwa se abanyarwanda oya bo bavuga ko batewe n'abagande kandi kuri ubu hantu bavuga ko batewe n'abadiporomate tukabura ikintu twavuga mu buryo tubwira ko ari abanyarwanda mukaba mwitiranyije na leta ibyo bikaba bituma bikunaniye wiviramo mvamo ndasezera binagoranye hanyuma rero nyuma mirongo cyenda na kane ibaye byatumye noneho ntangira kwibaza ibyo ntigeze nibaza ese uwo muntu ashobora kwica undi ati kuko nari nzi abantu benshi cyane badashobora kureba ahantu bica inkoko cyangwa se ngo yica ahantu bareba agahunga ati nyiraboneka nkavuga mbese umuntu ashobora kwicunga iguti ubwo rero byarabaye n'ayandi hariya muri kigali turatabarwa dutabarwa n'inkotanyi dushobora kujyana dushobora kujyana kujyanwa ibyumba tubayo tumaze kuba turi ikayonza turi ibyumba byatumye amaso afungurwa jenoside yatangira kurinda irangira nayibonye ibyo byemeye kwibaza ikibazo umuntu yicundi bigeze aho bivuga ngo uwo tutangiye n'amaraso iramenetse byemeye kwibaza ubwo bashatse kuduha ukuntu wabonye ikibazo kumenya kwenga no kugira ngo uge ucyukuramo ni ngombwa iyoroside yakubera imbarutso iyo kugira urutekera tuba twavuze ko hari ukumenya noneho ugatekera ugatekereza byo kwenga ukagira icyo ubonamo ushobora guhindura imibereho yawe cyangwa n'iy'abandi aribyo tuzite ubuhanga ni yo mpamvu ko tubasha kutubikurira jenoside yabaye imbarutso yo kugira ngo ugire umuntu winjire mu ntoki ze wirinjiramo winjiramo binashoboka rwose ko n'iyo kimeza miryango ifite ibiti ibitangaza biberaho cyashoboye isume niyo wayibara uraza kutubwira ukuntu watekeye ugatekera bikazageraho ni amagambo makeya narashobewe byananiye ku miyungu ubwanye nashoboye kugera kumva inshuro makumyabiri na zirindwi mbonye inshuro makumyabiri na zirindwi nsimbukurupfu inshuro makumyabiri na zirindwi niba riri ni igiki ni igiki cyanditse ubwo rero nahagurukijwe ngiye mu bushakashatsi bwo gushaka imana niba ariyo yandi inzu izabimbwira nimba ariko se nibaza icyatsi bitabasha guhagarika amarorerwa nabonye nkabona uruhinja rupfa nkabona umukecuru apfa nkabona umuntu utagira icyo apfa yitwa urupfu ruri ibintu nkibyo ntacyayakoze byinshi cyane mbese ntirwarodora kuko ntiwubona rukwibaza impamvu wasimbutse urupfu inshuro mubwira na zirindwi

mu gihe utaramenya n'ibyo ushaka ngo ubibone bakugize umuyobozi w'abatanga ibisubizo by'abandi mbese ibyo ushaka wari wabibonye cyangwa ngo uzayibona wabaye pasiteri wambugane ndekane kumena amabanga yabo ari igikomeye wabona amaturo naturaga menshi iyo akiyoka iyo mbomba rero kugira ngo be pasiteri ni uko bamboneraga amashagaga bakambura ibihura cyane bashyira rero aha hantu hitwa mu majyepfo hahuza ari igitarama njya kuba pasiteri ibyo rero byane ko yenda hari izabona igisubizo ariko ndakigura magambo make ni ukuvuga ngo we pasiteri urigisha utanabyumva neza ufite ikibazo kitasubijwe narabyumvaga mu buryo bwabo nanjye ningishijwe ukumva ariko umutima wawe wese uhamanya nabyo oya umutima wanjye ahubwo wari warishwe n'inyota iii warishwe ahubwo ushaka kumenya imana iyo ariyo eee ese iyi mana bavuga ni nsi ibaho cyangwa ntibaho urwananiza ngo ubwire nagiye mu ijoro mu ishyamba njya gushaka imana umva ngo ni nyamaswa ushaka iri mu ishyamba abayobozi mu rusenge ujya gushaka mu ishyamba ubwo uruvaga amashyamba za kanyarira zahaye abantu bagenda ndetse n'abandi bajya mu mashyamba ariko ahanini cyane nashaka kubagiye nyine kandi nkagenda nijoro saa kumi n'ebyiri nkagaruka mu yindi saa kumi n'ebyiri nkararijoro ntibaze iyo ibaze itekereza ariko imbere y'ibyo nari ntarabanje gutandukana na ryarini twaratandukanye pe kuko twaraniwe kumvikana wumva byagusaba kwigisha no gukora no gusaba amaturo bidahamanya nawe mu bantu b'abakene rwose badafite n'ijana wumva ntibihananya nawe wumva atari yo y'imana mbese muri wowe nari narubatse n'amazu rwose arazwi nubarahari narubatse urusengero bita agasemusiye hano ya umuhafemushi enye kameranzuvu nubara hari ariko haranazwi ngo ni kuri sensi niho ikimeze miryango ifite ikicaro ntiwazayibona ubwo rero umaze gutandukana n'idini dusezeranyeho neza tutaburanye nashatse kugira ikigo cy'ubushakashatsi ngo ndeberemo nimba iyo mwanya ibaho n'abantu uko bameze niba umuntu niga n'imana ibibazo byari bibiri uyu muntu n'imana ubwo rero nagiye mu ishyamba ngiye mu bushakashatsi bw'imana ari ugusenga se ari ukuntu wayabona umuntu watwigishaga witwa zakari yaseni yari umuprofeseri wa univerisite mukamira umwe yatwigisha gushaka imana akatwigisha kujya mu ishyamba nibasanga kubacika insengero urabona agaciyemo byiyongera n'agaciyemo ndabyumva kwihererana nayo noneho iyo ubwayo ijwi ryayo rikaza kukubwira riti kuko nabigenje runagiye mu ishyamba ryacu rero wagiye gushaka ijwi ry'imana mu ishyamba iby'ubukwe bitatu kandi waraniriza kugwa ndaribura cyane ndaribura imaze kuribura ntashye hari mu yicaye muri salo ntangiye kunywa icyayi cya mugitondo nda numvijwe mu cyuma naryo ntabwo wari yumvise mu ishyamba n'uwariyumvise wagiye iwawe rivuga mu cyuma naryo ngo icyo ushaka nicyo uricyo wumva iryoheze ngo icyo ushaka nicyo uri cyo nkaho aho nageze numvirwa ndashoberwa haha icyo ushaka nicyo nicyo rwose wumva iseri imeze nk'iki ngo wumva rivuga mvuga rite ntuwageze ngo nurivuze hirya nshya yageze wagize ngo nvuse ariryo ry'impanuka ryumvikana ryavuze no mu kinyarwanda noneho mpindukirane abantu bari muri uru rugo mbabaza ninde uje aha ninde wavuze ninde nari amaze barandahira ko nta muntu wahaje ubwo rero ibyo bintu na byo benshi imyaka ibiri nibwo natangiye kuvugira iyo jambo icyo ari cyo se icyo usanga ni cyo uricu uricu urashaka imana kandi uryo kandi uryo ubu rero wenda nakora inzu ya mirongo inani na kabiri umurongo wa gatandatu ivuga ngo muri imana naravuze ngo muri imana kandi ngo muri abana bisumba byose ngo ariko muzatane nk'abana nko muri imana muri abo bisumba byose ariko muzapfa nk'abana urumva yezu kirisito muri yohani yagaragaje uko abayahudi bashatse kumutera amabuye yeee abayatari ko ko muntu amabuye nabigishije ku mugaragaro haba ntaraje nijoro ko ngo yise umwana w'imana bana ni ikibazo nk'uyise imana nawe mbese iyi ni iki mu nziza iki ni tukuziza ni uko wiyita imana kandi urugwiro mwese muri zo ati ntabwo mwitege kurya nyuma handitse ko umunara avuze ngo muri imana ubwo yavugaga ngo iyo zaburiya mirongo inani handitse ngo muri imana zaburiya mirongo inani na kabiri mirongo itandatu nkunyu ubwo rero rwose nk'uko uko byagenze nkaba numva byanze bikunze dushobora kuba yenda twasa n'abagarukiriza hafi kugira ngo tuturandire abantu ariko urumva nari uvuye mu bumenyi ubwo niho nahuriye n'ubumenyi noneho tukazajya wenda mu bijyanye n'ubwenge mu kwenga no mu kugira bwa bumenyi noneho tukazajya no mu buhanga none icyo mbona rero ni ikintu gikomeye ni uko ngo mu buzima bwawe bwaje gutuma urema n'ikigo cy'imeza miryango byatewe no washakaga ubumenyi ku kibazo cyari kiguhanze icyateye amakano u rwanda rwaguyemo ni ibyo wabonye ni iki noneho wabitekerejeho kugira ngo urusheho kugwiza ubwenge muri byo ugire ubwenge noneho bize kuvanamo ikintu runaka ndetse wagira ngo ntibyavuyemo biba ubaye ngo umenye ngo icyo ushaka nicyo uricyo nicyo uricyo icyo rero ni nk'igihangano cyabaye niyo ngo uwagize ubumenyi wakira ubumenyi kuri byinshi cyane ubitekerezaho ari byo kubyenga uko uri hose haba ari mu bwenge bwawe hajye ikidasanzwe gitanga icyuzuyo cy'ibyo ngo icyo ushaka nicyo uricyo kandi umenya ko icyo ushaka ari imana noneho kandi imana uriyo icyo rero ngo tubihuze n'ibyo twateruriyeho aho twavuga ko abatwigaruriye abandi baduze muri matilisi aho tutarenga ikintu kimwe banyuzemo ku bijyanye n’amadini ni ugutandukanya umuntu n'imana bivugaga ko hari imana iri hariya n'umuntu uri hariya kandi umuntu ari ari poronjoma y'imana yibaze kuzanira amaca kubera hagati y'imana n'umuntu ye noneho abandi bavuga ngo hari imana iri hariya hari n'umuntu uri hariya none muntu jya gushaka imana hariya ukoze ukuntu ukuntu ukoze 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 ukuntu aho rero niho umuntu adushobora gushyikira ko nta washaka imana ngo ayibone niyo mpamvu mu gihe waza ngo imana iraguha nimugura iyo muguzi igira ite iraguhe nimana ni umutesi iraguha nimugura kandi imana niyo yashatse umuntu nishaka umuntu kuko ari porojoma yayo muri we ukaba uri imana wo murongo wavuze ngo nige wabwe ngo murimana murara nabisumba bizarya ngo ariko muzapfa nk'abantu ni ngo twe turi imana arimo tuba ngo uriho tuba tubivuga rero ntitwavuze ko ari imana uri imana ku butaka bw'isi uriho ibyo rero bitanga igisobanuro gikomeye cyane kinaruta ibindi byose biba by'ubuzima icyo waje kugeraho ku bwawe nk'uko wamenye ko uri imana icyo ushaka kikaba ari cyo wari cyo birashoboka abantu batabyumva bacyo ariko ukuri ni ukuhe ukuri ni ukuhe ni cyo ngira ngo hari yenda umuntu ashobora gukomerezaho mu gihe kiri imbere twinjire muri za ntoki cyane twigeze kuvuga zirimo urukundo ndubona ngo hari ibyo twa ntabwo hari ibyo tuba twiganire hirya ukagira ngo wenda twabivuze ariko ujye kutubwira ibyo intoki eshanu intoki eshanu nk'ikiganza cy'intoki eshanu nuko hari urukundo izo ntoki eshanu zikaba ariyo zigaragaza ya mani uriyo mbese niyo tuvuga iya indi uriyo ikaba yara kwigaragaza mu buryo butanu cyangwa se na wo mu buryo butanu hari ububwiro hari ukubaho hari urukundo hari ukubaho uretse gato hari urukundo yee hari kandi ni ukumenya ko uri undi ruhate imbere ye hari rwo ruhate imbere ye hari rwo ruhate imbere ye hari rwo ruhate imbere ye hari uri imana nkeya uriho hakabaho ubuzima ehe uka uzikore n'iyo nzima uru ubuzima bushobora no kuzazima yewe uravuka mu buzima ukanze mu buzima bushobora no kuzima ibyo birumvikana icyaka ni iki icyaka ni ukuri ukuri uko uri yewe nk'uko ukuri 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 ubu muri umucyo urabona ko byose biri muri ri ukuri rikundoro muri byose ngira ngo genda tuzabiganire mu buryo burambuye rwose bitume tubi tubyinjiramo neza tubyinjiramo neza dushore kugira ngo n'abadukurikiye mbese duse n'abateramatsiko tugiye twakumva wenda kugira ngo twumve mu ijambo rimwe tuvuze abatwumva bose aho rwose ku isi ni uko wavumbuye ko icyo washaka nk'imana ari cyo uri cyo uri cyo kandi n'umuntu utazamenya ko ari imana azahora n'ubwoba muri matrice y'amadini azahora n'ubwoba atinyurutse uru ni uruhande rumwe rwawukoresheje bantu ntaki bari bafite peresipe eshatu ni ubwoba gutinya kubaha kubaha kandi niba wazanye imitwa wofuripo nibo bazanye imana mu ntaramya ngo kugira ngo inezerwe ibi byose nibyo babizanye abantu na kikoko ba bandi batugusha ariko numva ngo kugira ngo umuntu arenga iyo nzira ni ukumenya ko ari imana cyane cyane iki ni ingenzi cyane ukamenya kuri imana kandi ukamenya ko ushoboye byose utaragera aho hantu wa nkundira waba uri hasi eee ubwo turacukije dushimira bose abadukurikiye dushimira abadukurikiye niyo mpamvu ariko ngushimira nkuko nzi ko nshimira yego nshimira ububane neza tukaba tuhasizeye tubifuriza ko imana ibare soko y'imana z'ubu nkwokerezo nagasa nibo soko yabyo yose na twese babane natwe igihe cyose n'ushaka tuvuge ngo amina barakoze cyane